No, man. Urankeneye? Eh, Urumva ni ukuri. unkeneye? Genda ukunda cyane, ni ukuri kw'Imana. Urankunda? Ni ukuri pe. Okay, let me make a deal. Gute se? Ugiye kujya iwanyu kugira ngo ubane nanjye. Gute se? Ugurishe za hene z'iwanyu, isambu y'iwanyu, ubundi uze inaha i Kigali ugure inzu tubanemo. Ase koko urabona ibyo bintu koko byashoboka? Urumva mama yayima koko, uretse kubeshya? Azabikora, ntunkunda? Nese kuba nkukunda ni ngombwa ko Ntabwo ari twaba ngombwa ko dushora ibyo bintu uzabimusaba. byose? Gute se koko? Uzabikora atabizi. Ngaho nyumvira, ni ukuri Ntunkunda kw'Imana. Nese wambabare koko? Icyo ukeneye ni urukundo rwanjye. Ariko Ni se urwa mama ukeneye se? Si urukundo rwanjye Aho ushaka? nyumvira, ni ukuri kw'Imana. Nese urukundo n'amafaranga? Ni amafaranga kuri njye. Aho nyumvira, ni ukuri. Nese Njye ni urukundo amafaranga. Nese Jacques na Icyo Rose ushaka kuki? nyine ni ukungira. Ako Si njye ndi ukungira? romantique. Nanjye nakwihaye, ariko ufite amafaranga. Ngaho nyumvira, ese Nta sindi mafaranga, Ako nora. Mana, koko wambabare koko, ukuri kw'Imana. Oya. Ase wambabare Nta koko? bindi twavugana. Waciye inkoni zamba koko? Nta bindi twavugana, nibyo, nta bindi. Ahubwo se urabyemeye? Ngo basi mbabara ngurisha inkoko gusa. Oya. Si ibyo gusa, uguma no kuza iwanjye, ukajya uvoma, ugakora amasuku iwanjye. Koko Ubu nyine umukozi ngiye kumwirukana. Ngaho Ni urukundo nyumvira, ni ushaka, ukuri si urukundo. kw'Imana.